Uyu mugabo muramwibuka. Hari abantu dadi hari abantu baza bakabona abantu batimbago bakavuga ngo imbago tuba twazizanye tugakora nk'akantu k'akavideo nyine kugira ngo imbago zigaragare muri kamera ka technique. Uyu mugabo mureba nubwa mbere yaraje nta nubwo yarakuzi yaje afite imbago nimugoroba mu iterano rya nyuma n'ikintu nimba ari gisima yambaye na sima na sima ihari. Hallelujah. Bavandimwe pastor yaramubwiye ngo vuta uyu munsi ndagusengera imbago yijugunye sima yavuyeho. Yari afite ikibazo ninjoro akarara ahagaze akarara yiruka ariko kuva ku cyumweru yava arasinzira abiho bakaza kumukangura ati byuka bwa kera ukomereye samashe Imana yuko imbago zijugunywa. Niba uzi ko bazanye imbago wizere ko imbago bayita dore n'umugabo wo kubihamya nguyu natubwira ikintu Yesu yamukoreye we. Haleluya. Amen. Nanjye ndashima Imana nitwa Mugisha Jean Paul. Ikintu cya mbere nshimye Imana ni uko naje nanayoboza kuri telefone ndaza ngera hano nshima Imana ko wansengeye ukambwira ati imbago ngiye kuyijugunya. Nagihoraga njyayo basukisha mu cyuma bakambwira ngo ningende bakongera bakama ikindi gihe bakamukundi kwezi cyaye by'umweru. Buri munsi narayobe ikintu kiri mu kaguru akaguru gapima ibiro bingahe karabyimbiye mu gisima ariko naragiye kuwa kabiri ndagenda bacisha mu cyuma ngo ati baragikuraho kandi ubu tuvugana nabo babare burimo ndashima Imana. Haleluya. Ikindi nanone nongeraho kene cime Imana nanone nari maze ku musozi w'ikigeragezo kirekire ngira umuriro igihe abandi baryamye ngiye umuriro kazamuka mu ndo kazamuka mu mutwe mbese nkumva muri ngiyewe kwicara nibyo byaba amahoro abandi bakajya kuryama ngiye nkumva nasigara muri televiziyo kuko ariho ndimo kubonera amahoro nicariye muri salo ako cime Imana ko navuye naragenda ryama nabyutse saa 6 zageze